Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muraye masaha uyu mwe tubegeza amakuru akabara amakuru azo kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa kabiri ubwo bitabaga pake akarere ka Rubavu kasabye imbabazi ku makosa yagaragaye mu mitangire y'amasoko ya leta. Inyigo yagaragazaga miliyari 10 ubundi inyigo itareba ahantu muhanda ushobora kuzagongana n'amatiyo ubundi bibari nyoko bwokoke kandi muba mwarayishyuye. Naho mu karere ka Musanze umubyara atabaza nyuma y'imyaka isaga ibiri we n'abana be barimo n'uruhinja baba mu nzirangaye. None bisimba nukuza ntari maso bikaba byanduma n'amaguru ndi hanze rwose. Imyaka ibiri ndi n'utwana tunise yarantaye yanze kuba mu mvura. Turi guye mugorosaga iyi sahane y'isiniye mu mutwe ngo gahoriho rikatameneka. Naho umurenge wa Gisozi abaturage bamaze icyumweru amazu yabo yarasenyutse biturutse ku mushoramari w'abashoye hitaka ndetse n'amazi. Nge nyeka ko ari uko nta bushobozi mfite kuko uyu munota wari mu bikorwa bye. Ubuyobozi bwaraje bagati hari ubuvugizi bwaduha kugeza kuri ino saha nta kintu na kimwe baradufasha turi hanze turacumbika. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguye ka tubabwire ko hari kunywa live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda. Kuri uyu wa kabiri ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwasabye imbabazi ku makosa yagaragaye mu micungire y'amasoko afite agaciro ka miliyari zisaga 13 hagarukwa no ku kibazo cy'isoko ry'aka karere rimaze imyaka igera kuri 12 ritaruzura. Reka byinshi kuri inkuru tibazi barushimwe biho iki Kevin Christian. Bari bakiri kuri makuru baze ya kabiri mu minsi ine yari isigaye ngo igihe cyumvikanwe kirangire bari bakiri kuri 22% ku ijana gusa. Ikindi nanone ni amasezerano yo kurangiza imihanda n'imiyoboro yatwaye miliyari 3 na miliyoni 46 n'ibihumbi 375 mu mezi 8 ariko byagaragaye ko imirimo iri kuri 71% ku ijana hasigaye iminsi 55 gusa. Uretse guseta ibirenge mwishyirwa mu bikorwa ry'imirimo imwe n'imwe harimo n'imishinga itandukanye, ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ko mu itangwa ry'amasoko atandukanye muri aka karere itakurikije amategeko bikanatera igihombo leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Harimo mu isoko ryari rifite agaciro kasaga miliyari 10 z'amafaranga y'u Rwanda ryadindijwe irya miliyari 3 ryatanzwe binyuranije n'amategeko kubera igitutu cy'umuterankunga byanababaje abadepite bagize pake kuba harirengagijwe amategeko nkana andagakorwa nta nyigo nzima zakozwe. Umunyamabanga ashingwa bikorwa akarere ka Rubavu ndetse n'ushinzwe amasoko muri aka karere bakaba babisabiye imbabazi kuri pake basezeranye kuko bagiye kubikosora. Tubisubize ku isoko haboneka rwiyemezamirimo utsinda kuri miliyari 12 mu gihe inyigo yo yagaragazaga miliyari 10. Ubundi inyigo itareba ahantu muhanda ushobora kuzagongana n'amatiyo ubundi bibari nyoko bwokoke kandi muba mwarayishyuye. Yakorewe control kandi hashyirwaho uburyo ayo mafaranga atarakaswe ku musoro agaruka mu kigega cya leta. Ibyo nibyo byabaye mu by'ukuri ariko nanjye ubwanjye byarambabaje amakurikiramenti abo kitagenera kimara kubinyereka ku mutima wanjye byarambabaje kandi ndabisaba imbabazi. Ubu wabibonye ariko perezida Kikwete yego ni isoko rimwe ryabayeho kandi ntabwo bizasubira ntabwo tuzabegera mu rwa perezida komisiyo. Abadepite kandi bagaragaje ikibazo cy'isoko rya Rubavu rimaze imyaka 12 ryaranze kuzura. Nabo bagaragaza ko hashize imyaka ibiri bamwe muri bo barisuye kandi bizezwa n'ubuyobozi bw'akarere ko rigiye kuzura vuba. Batangaza ko hashobora kuba harimo imicungire mibi y'amafaranga agenerwa imyubakire y'iri soko. Bategeye kingana gutya no gukomeza kurigarukaho ntabwo bibaza ritani muri uyu mushinga w'isoko. Niba hakomeje kubamo ibibazo ntejo bikongera n'ubundi turimo kumva timeline mufite nta meya uri hano ngira ngo twari kumwe mu byukuri yari yaduhaye icyizere yuko ikibazo cy'amafaranga kitakiri ikibazo. Ibyo niko yatubwiye atubwira ngo impamvu y'ikibazo cy'amafaranga yavuyeho kubera yuko hajeho gufatanya na ba rwiyemezamirimo bikava mu maboko ya leta hakabaho ubufatanye. Ibyo bintu ngira ngo hari kuva tubisuhuye ngira ngo hari hashize nk'imyaka hafi irenga ibiri abitubwiye ibyo bintu kandi na uri hano
nagira ngo atubwire ikibazo cyaje kuvuka mu nyuma yawo hashobora kuba harimo n'ikibazo kikoreshwa nabi ryo amafaranga kuko niba bagaragaza ngo amafaranga ntagakiri ikibazo nyuma yaho ibyari bigenderewe gukorwa ntibigerweho ikurikirana supervision yari yasoko iteyite Nzabuni Madeo Gratias umuyobozi w'agateganyo wa karere ka Rubavu yatangaje ko imitingito yibasiye aka karere mu mwaka w'2020 yabigizemo uruhare muri ubukererwe gusa yizeza ko abikorera bashyize hamwe imbaraga bityo hategerejwe miliyari imwe na miliyoni 400 ategerejwe kuzatangwa na banki atanga icyizere ko iri soko rizaba ryuzuye bitarenze kamena umwaka utaha wa 2024 kuri ubu ngubu rero igihe cyashize ubwo habyaho inzego zikuriwe na Rwanda Mining Board na Minema gukora inyigo ireba neza ikibazo cy'imitingito nyakubahace abanyakwa badepite ngira ngo murabizi neza ko kugeza n'uyu munsi master plan yacu cabinet itarayemeza kubera icyo kibazo cy'imitingito aho byasabye impuguke ko ziza gukora inyigo ngo zirebe ahaturwa ahakubakwa ahatakubakwa Nicyo kibazo rero cyaciye intege abikorera nizera nashidikanya ko ubwo tugiye kurangizanya na banki gatanga miliyari imwe na 200 zaburaga ntekereza ko umwaka utaha mu kwezi kwa gatandatu iri soko tuzaba twareritashye murakoze cyane Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Uburengerazuba Uwambaje Maria Florence yashimiye pake kunama yabagiriye yizeza ko bagiye kuzishyira mu bikorwa hagakosorwa amakosa yagiye akorwa mu buryo bizeye ko nubwo ari urugendo ariko ibibazo bigaragara mu micungire y'umutungo wa leta bizafata umurongo muzima ngira ngo nkuko n'ubushize twamagaragarije ingamba dufite izo ngamba turazikomeje tugiye kongera kwicarana n'uturere nibitaro turebe koko ibyo mutashoboye mutashoboye kutubaza navyo tubirebe mu buryo twari twaratangiye Dusengi yumva Samuel ni umunyamabanga uhora muri Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatangaje ko agiye gushyirwa imbaraga mu micungire y'amasoko ya leta ndetse no gutanga ingurane mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali ndetse n'igenamigambi kuko usanga ari bimwe mu bibazo bikunze kugaragara mu micungire mibi y'uturere Ibarushimwe biwe ki Kevin Christian BTN TV I Kigali Arakoze Kevin Christian na umubyeyi utuye mu Murenge wa Musanze wo mu Karere ka Musanze mu Ntara y'Amajyaruguru aratabaza ni nyuma y'imyaka isaga ibiri we n'umuryango we harimo n'umwana w'uruhinja baba mu nzu irangaye dore ko bavuga ko kuri ubu biri kubagiraho ingaruka ni mu gihe kwa ubuyobozi bw'uyu Murenge wa Musanze bwatangaje ko bugiye kuba bukodeshereje uyu mubyeyi mbere y'uko bamwubakira reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Gaston Irembere Uyu mubyeyi nyiramirembe tumusanze mu kizu kirangaye hejuru kubera ko igisenge cyayo cyashaje burundu kuburyo iyo uri mu nzu ukareba hejuru ubumeze nk'uwibereye hanze tuganira n'uyu mubyeyi n'agahinda kenshi kuzuye intimba n'amaganya yatubwiye ubuzima bugoranye babayemo aho yavuze ko iyi nzu irangaye hejuru kubera ko igisenge cyashaje cyose ngo ayimazemo imyaka isaga ibiri we n'abana be bane harimo n'umwana w'uruhinja ngo ni nyuma y'aho umugabo bari barashakanye mutaya akigendera amaze akamusiga muri icyo kizu kirangaye kitagira igisenge kubera ko cyashaje burundu muri kureba ni hanze none bisimba nukuza naba ntari maso bikaba byanduma n'amaguru ndi hanze rwose tasakara gashitingi nabagamo karapfukaguritse kari kwimanura nkaje ndorenge biraho nabirunza runze mbese ndi hanze mana nabuze nikidodo kinjamo maze imyaka ibiri ndi n'utwana tunise yarantaye yanze kuba mu mvura yigiriye ubuganda kubera imvura none njeweho komeje kugundira ngo uwiteka azaba azakorera muri leta inyerekeho kuba ubwo nibyo ntegereje Uyu mubyeyi kandi aranavuga ko ubuyobozi budahima kumusura akibwira ko nibura hari cyo giye kumumarira ngo we n'abana be bonaho bikinga ariko ngagategereza gaheba imyaka igashira indi gataha Abayobozi baratambagiraga yeme bagafotora yeme bagakora ibyera byirabura nta bintu badakoraga ariko habuze n'umwe wavuga ati wenda kamwitangire muhe na kikone banansi gaguma Kubera ko uyu mubyeyi afite umwana w'uruhinja aravuga ko imvura iguye buruka bigenza amaze akamutwikira isahani bariraho cyangwa se amashashi abandi bana basigaye nabo bakipfunda mu nguni akaba ariho banyagirirwa imvura iguye mugorosaga iyo sahani yisiniye mu mutwe ngo gahoriho rikatameneka nanga ibifukafuka nanga karingita ibyo yahita ngakamura tukaryama
namwe muri kureba ahantu ndi rwose nta ruhengamiro nta ndi kugira ngo nasaba n'ico kurya reka ahubwo guhengeka ababana Rwanda rwejo. Icyifuzo cy'uyu mubyeyi arasaba ko ubuyobozi ndetse n'abandi bagira neza bamutabara bakamugoboka kugira ngo abone aho yikinga we n'abana be nibura ajya abona uko abacira inshuro bafite aho bikinga batanyagirwa. Ndi gusaba leta ngo ingirire imbabazi irebe naho ibimpengamye mururu mw'iyi mvura iri kugwa y'urushana kubera mfite agahinja wenda nk'imisi nk'icumweru ndebaho mbandi bazatwubakire igizaho impenge kayo karama. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze Twagirimana Edouard yavuze ko ikibazo cy'uyu mubyeyi utagira aho yikinga we n'abana be bagiye kugikurikirana mu rwego rwo kuramira no gukiza ubuzima bwabo babe bakodesherejwe mu gihe bategereje ko bakubakirwa cyangwa se bagasanirwa iyi nzu. Murakoze cyane, turabikurikirana bahari icye kukebutirwa twubaye tutarashobora no kumwubakira aho kugira ngo agire uburyo yahura n'ibibazo by'ubuzima twamushakira n'ahandi abagiye yikinze. Bitewe n'uko ari mu gihe cy'imvura, uyu mubyeyi ndetse n'abaturanyi be bose bafite impungenge zikomeye kubera imiterere y'inzu babamo irangaye, bakavuga ko iyi mvura y'umuhindo itazabasiga amahoro we n'umuryango we, aha akaba ariho bahera basaba ko uyu muryango watabarwa vuba na bwangu utarahasiga ubuzima. Gaston Irembere, BTN TV. Arakoze mugenzi wacu Gaston Irembere. Naho imusambira mu karere ka Kamonyi, bamwe mu babyeyi bafite abana bari munsi y'imyaka 7 kuri ubu ngo banze gukingiza abana babo urukingo rw'imbasa kubera imyemerere yabo ishingiye ku madini n'amatorero. Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Kuva hamenyekana ko indwara y'imbasa iri kugaragara mu bihugu bibiri by'ibituranyi bihana imbibi n'u Rwanda, u Rwanda rugatangira gahunda yo gukingira abana bari munsi y'imyaka 7 indwara y'imbasa. Mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi, bamwe mu baturage ndetse na bamwe mu bajyanama b'ubuzima bavuga ko bahangayikishijwe na bamwe mu babyeyi bari guhemukira abana babanga kubakingiza urukingo rw'imbasa ngo kubera imyemerere yabo ishingiye ku madini ndetse n'amatorero. Suko batabikanguriwe kuko twese twarabikanguriwe, amatangazo yarahise kuri radio, abajyanama b'ubuzima barabidukanguriye. Ubwo utarakingije urwa mbere hari igihe aba ari impamvu ze bwite, hari igihe ari impamvu z'imyemerere. Abanze gukingiza abajyanama bavuga ko banze kubakingirira ko babakingirira bakiruka cyangwa bagakinga ku mpamvu z'imyemerere yabo. Ubuyobozi bugomba kubijyamo bugashishikariza abo babyeyi gukingiza abana babo kuko ingaruka zizagira abana biturutse ku myemerere y'ababyeyi babo, ariko abana nibo bazahura n'izo ngaruka. Ibyo rero bitume twongera gusubira kuri icyo kibazo cy'icyo cyorezo cy'imbasa, kandi leta idushishikariza ko igomba kukirandura mu gihugu cyacu kuko natwe twakingije nta kibazo abana bacu bagize. Ibyo aribyo byose leta n'umubyeyi iratureberera, ntabwo yadushakira ibitugirira abana nabi, naho irashaka kugira abana bazima bafite amagara mazima u Rwanda rw'ejo hazaza. Imbogamizi twagiye duhura nazo twahuye nazo mu mudugudu wa Mbari, kandi tuzi ko zirimo abana banze kudukingurira kandi tuzi neza ko bahari, bishingiye ku iyo myemerere. Imyemerere ni amadini, niba ari amadini atabemerera gukingiza ntago mbizi, ariko iyo duhuye n'izo mbogamizi ibyo duhita tubibwira ubuyobozi, ubuyobozi akaba ari bwo bujya kubaganiriza. Ni muri Mbari gusa n'undi muntu umwe wo mu mudugudu wa Nyarutovu n'izo mbogamizi zabonetse mwaka kagari, ariko nk'abo ngabo babikingiranye bakanga ko tuganira, urumva kiba ari ikibazo. Ariko abo ngabo nabo tubakorera raporo tukayohereza ku kigo nderabuzima, ikigo nderabuzima kikavugisha abayobozi, ubuyobozi bw'akagari. Iyo nyine turabaha doze ya kabiri, buraho ndahazaza andi mabwiriza abacikanywe n'urukingo. Buriya minisiteri ifite uko ibiteganya, wenda izabakingira nyuma. Nyine wabonaga batabyumva bakavuga ngo barakingije, runo rukingo ukabona ntibarwumva. Njye nabona yuko ari nko gukerensa cyangwa se wenda ari imyumvire, kuko amatangazo aba yaratanzwe haba kuma mu manama n'ahantu hose amatangazo aratangwa. Nabyita rero nko gukerensa igikorwa. Bamwe mu babyeyi bakingije abana babo urukingo rw'imbasa bakomeza bagaragaza ibyiza byo gukingiza abana babo, bagasaba bagenzi babo batakingije abana babo kurenga iyo myumvire. Nkanjye ubwanjye impamvu nkunda gukingira abana cyane, nk'aba ngaba banjye barwaye isera, iyo bajya kuba batarayikingiwe abana banjye mba narabashyinguye kuko bararembye cyane, umubiri uragenda ubashiraho,
irabazahaza ariko bajya kuba batarahawe inkingo zabo kose abana banjye nagomba nyibafite namenyesha nk'umubyeyi utarakingira umwana we kuko gukingira ni ikintu cyiza cyane umubyeyi ahari hose yakagombye gukingira umwana niyo mpamvu ngomba gukangurana bagenzi banjye kugira ngo bajye bakingirira abana babo igihe kuri izi mbogamizi ku murongo wa telefoni twavuganye na Sibomana Hasani umuyobozi w'agateganyo mu ishami rishinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana no gukurikirana gahunda y'inkingo mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kuri iki kibazo avuga ko ibi ari ukubuza amahirwe y'ubuzima ku bana babo nuko mu by'ukuri nta mubyeyi wagombye kuba abuze umwana amahirwe kugira ngo akingirwe inkingo zirahari kandi tubishakishije abana Kutimukura abana bose dufite ntabwo tuzi ko hari abana bagifite ibyiyumviro ku bijyanye n'inkingo kubera ko ikigaragaza ko inkingo mu turere tuzamuye urabona ko tuzabana bose zizarwa zo gufatika icyo gufata gishyira byaracitse yego kuko tuzafashije ariko nanone tuduhose ababyeyi ntibakingize abana ibyorezo twaracitse byaracitse rwose byagaruka niyo mpamvu rero twebwe icyo tuba turimo gukora ni ukugira ngo ababyeyi rwose tw'abana cyane kubana nta kiguzi cy'abana ufite ababyeyi bagombye ko bakingiza abana rwose ntabwo byagombye kuba ari ikibazo akomeza avuga ko nubwo aba bagaragaje imyumvire yo kudakingiza abana babo ari umubare muto kuko kuva batangira iyi gahunda yo gukingira abana bari munsi y'imyaka 7 indwara y'imbasa kugeza ku munsi w'ejo hashize bamaze gukingira abana bagera ku kigero cya 99.3 ibyo ahamya ko iyi gahunda iri kugenda neza Jean-Vie Kamanzi BTN TV kareka Kamonyi Umunara Majyepfo y'u Rwanda Amakuru twabateguye katika komeze mu ntara y'Iburengerazuba abaturage baturiye urusengero rw'itorero rya ADPR Mahoko riherereye mu karere ka Rubavu bavuga ko amazi aturuka ku gisenge cy'inyubako y'uru rusengero akomeje kubasenyera bakaba bafite impungenge ko inzu batuyemo zishobora kuzabagwaho nimugiye kumenya ko ubuyobozi bwo butangaza ko bwabwiye uru rusengero ko bafata amazi reka byinshi kuri inkuru tubibaze Jacques Tuyishime Ina abaturage baturiye usengero rw'ituro rya ADPR Mahoko ruherereye mu kagari ka Kanyifugwe umurenge wa Nyakiriba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe n'amazi ari guturuka ku gisenge cy'inyubako y'urusengero ngo agiye kubasenyera aya mazi yose nta nzu itari kugeramo amazi hose hose iri kuba yuzuyemo amazi ubwo ndi gutinya no kuryamisha abana ngo inzu ngitabahirimaho turababaye tunarababaye n'abandi bazahagera bakareba Nawe ubwawe harebe n'abandi bahareba abanyenzira babuze inzira nese n'abagenzi bari kuja kunyura mu rusengero hagati inzira yanyuraga banyuraga mu nzira ibi birashimishije ibigaga ndo barabishiraho ari kuza bakubita ku mazu yacu ubwo ramaze akanyura akabura ahantu yanyura twasinzira gute n'amazi mu nzu yaruzuye no mu nzu amazi yaruzuye ntago wabona ahantu kandagira no mu nzu ikibazo gihari nge ndabona uko itorero ryubatse nirwo kwadusaba gukora ko batwubakiye bubatse nabi batuma amazi gatugeraho bakomeza bavuga ko ngo ari n'amazi ari guturuka mu bice bitandukanye ngo agatizwa umurindi naturutse ku rusengero ngo agafunga umuhanda amazi yarazaga ntabwo yaregaga yahitaga manuka kubera habaga hisanzuye hari imbuga nini ubwo bakimara kubaka yabonye inzira ntoya bituma amazi agenda arega ahangaha bakomeza bavuga ko ngo urusengero rutarubakwa ngo bari batuje kandi batekanye urusengero batari barwubaka amazi yarazaga agatambuka ko habaga hari imbuga nini n'urusengero yego nabwo yacagamo ariko agakomeza ariko aho bamariye kurwubaka urusengero ntago amazi yabonye inzira nk'uko bikwiriye yabaye menshi nicyo cyatumije rero amazi aza akadusanga no mu mazu yacu hari inzira nini ubwo bamaze kubaka urusengero yanzira nyine ubwo yahise iburizwamo akayira kabagatuya none yamaze we yazaga yakanyura ntabwo yakihanyura none ndasenya ndajyaye iyi mvura iguye ntiduteka amazi aja mu mazu nawe ubwanyu nawe ubwawe uri kubyirebera irebere nawe ubwawe nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bashengurwe no kubona urusengero ngo rugiye gusenyera imfubyi ziruturiye kandi ni n'imfubyi zibereye aho ntibagira se ntibagira na nyina n'abantu batagira iherezo none byaho abana bana baraje mudukorere ubuvugizi inzu itarajya hasi kuko imaze kujya hasi nta bushobozi twaba dufite
Rero mutugwaneho ikibazo cy'amazi kiraturembeje. Nanone bamwe mu bacuruza mu mazu yegereye urusengero barataka igihombo ngo baterwa narwo. Mu nzu z'ubucuruzi turahomba buri munsi uko imvura iguye, turahomba imiceri iteretse hasi, ubugari ibintu byose biteretse hasi, dusanga byarengewe n'amazi kandi ibintu birahenze muri kino gihe mudukorera ubuvugizi. Bakomeza bavuga ko ngo iki kibazo bakigejeje ku buyobozi bw'itorero ngo ariko bukanga bukavunira ibiti mu matwi. Ubuyobozi bw'itorero turabubwira bakatubwira ko bari kuko bari bubyigeho bubikarangira batabyize umunsi ku munsi, niko batubwira n'ejo amazi yuzuye hano kandi muzi ko turi mu bihe by'imvura, ariko ndakindu bari kudufasha baratubwira umunsi ku munsi baraga ibyo babikoraho, ariko na n'ubu ntakindu bari babikoraho. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Bwiko Jean Bosco, umuyobozi w'itorero rya ADEPR Mahoko, yadusubije muri aya magambo agira ati: tuzaze tubonane hanyuma umbaze imbona nkubona, naho rero nta bindi nta yandi makuru ndaguha. Nanone kandi BTN TV ganira n'Imana Vidaste, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba, yagize ati: twavuganye twagiranye inama na ko twavuga n'abashumushumba ba ADEPR ntabwo bakubaka ngo bore gufata amazi muri plan yabo birimo no kora batanze gutakara hose, ariko bazirimo niyo gushyiramo ireko no gufata amazi. Amwe mu mabwiriza ajyanye n'imiturire mu Rwanda avuga ko buri muturage wese agomba gufata amazi aturutse ku nyubako ye mu rwego rwo kwirinda ko yasenyera abaturanyi be. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Njenye kakwaru kwa nabu shobo zifite kukuyu munota wari mu bikorwa bye, imodoka ziremoze atunda itaka afasha abayedi na wakiyaka bagakuraho itaka agafata umwenjeniyeri umwe n'umwe akazana amatafari akanyubakira tuwarete na dushe, numva ngiye twaturana neza nta kibazo mfite. Ni abaturage batuye mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinyi mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi, bamaze igihe gisaga iminsi irindwi bari kurara hanze biturutse kuba inzu zabo zarasenywe n'amazi ari guturuka mu kibanza kiri kubakwamo n'umushoramari yabashoye, nk'uko aba baturage basobanura iby'iki kibazo cyabo. Ikibazo mfite ni cy'umushoramari wanshoye wansutseho amazi, yacukuye ibyobo biragenda bimenekera mu gikuta cy'amabuye, ku buryo ari ninjoro umuyobozi w'umudugudu nawe yari ahari, abaturage bose barahuruye, amazi yinjira mu nzu twabagamo baratwirukana bavuga ngo tujye kurara ku mudugudu. Njye murakoze, njye bijya gutangira tukajya araruguru turuka amazi hari ameze, tuvuyeyo turaza tuganira nyamara hano hantu haraza gutoboka batutuka turihangana turaza tugigera hano hanze hari amasahane hari imyenda ari ikiri mu nzu poti barahutse hubutse turahunga tumaze guhunga ibintu byose twabishyizemo. Ejo ndabasha kudufungurira nta kintu na kimwe twasanzemo, twasanze ari amazi ari imyenda ari ibyo twari dufite, ubuyobozi bwaraje bagati hari ubuvugizi bwaduha kugeza kuri ino saha nta kintu na kimwe baradufasha turi hanze turacumbika. Muri rusange ikibazo dufite ni cy'uyu muturanyi watumenyeho amazi yubaka imikingo ariko aza gucukuramo ibyobo ku buryo amazi yabaye menshi akuzura bikamanuka bigadusenyera amazu. Inzira ntago tukigira inzira nyabagendwa tunyuramo, mbese abaturage turahangayitse, inzu zararidutse kubera amazi yacaga mu bikuta, amazi yinjiramo aradusenyera ku buryo n'ubu nta n'umwe ukiri mu nzu. Byabaye ku cyumweru kuwa kabiri nijoro. Bakomeza bagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye kugeza no ku mujyi wa Kigali bazi iby'iki kibazo, ariko bakaba bakomeje kwirengagizwa nkana, ndetse n'uyu mukire akaba akomeje kwikorera ibikorwa bye nk'aho ntacyabaye. Yitwa Jerome. Ubwo twa mu gitondo tuba abaturage babashye kuduherekeza tujya mu mudugudu, tujya ku kagari badukorera raporo, tujya ku murenge baradusinyira, tujya duhamagara umujyi wa Kigali, nta hantu namwe tutatabara. Agaciro ntago twigeze tukagena kubera yuko yavuga ngo araza. Urasaba iki muri rusange? Muri make ngenda asaba ko yanyubakira inzira abana banjye bakabona inzira bazaba bacamo bajya kwiga, akabubakira tuwarete, akabubakira dushe, n'ibintu byacu byangiritse bigasubira uko byari biri, n'ibi bitaka akabinkura kuko nge nta bushobozi mfite. Ubufasha mwaduha twebwe ku giti cyacu ni ukudufasha mukatuvugira, uriya muntu ateshe ibintu biza akagicyo yadufashamo akagikemura. Tugerageza kwitabaza inzego z'ibanze harimo ubuyobozi bw'umudugudu bukora raporo, turazamuka tubigeza ku murenge kugeza n'ubu nta gisubizo kifatika cyangwa se ubufasha twari twabona nk'abaturage nibura ngo dusubirane
inzira twacagamo nkuko byari bisanzwe anadufasha gukuraho itaka ririmo rirateza ibibazo ku buryo nta muntu n'umwe ugifite ahantu hanyura. Icyo dusaba nuko dushobora gusubirana inzira yacu, inzira kongera kayikora igasubira kuba nyabagendwa. Ubundi ikindi dusaba n'ukugira ngo nibura ibikorwa byarimo arakora ntibikomeze kutubangamira nk'abaturanyi biwe. Ni mu gihe uyu mukire Jerome avuga yuko aba baturage bakagombye kuba bahuruza aho bashaka hose. Kandi uruhare rwanjye ndimo ndarukora, namwe nari icyo mwakora mu gikore cyangwa niba ari aho mwakora ku musada musabe baze bawutange, ngiye ndi gukora ibyo ngomba gukora. Ijwi ryanjye rimwe numva aho ngaho abantu muri aho mwese uko mungana ntabwo bari bubure kubumva. Mwebwe nk'abaturage nyine ubwo murahuruzaho mugomba guhuruza. Akimara kudutangariza ibi ngibi uyu rwiyemezamirimo, twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisozi ariwe Musasa Nguye Providence, nawe adusubiza ko ngo yohereje abagiye kureba iby'iki kibazo. Hari itsinda rya tiye yo kureba nabo bari babitubwiye, niba abayeri bagiye yo kureba ngo tegereje ko nyine nagiye mu nama ntegereje bose bari buzane n'icyo bamusabye gukora, kandi nkubwira ko nohereje y'abantu nyine kugira ngo bajye kureba. Ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisozi ndetse n'uyu rwiyemezamirimo Jerome, ntawatinya kuvuga ko hari ikibyihishe inyuma, akaba ariho inzego ziri hejuru zakagombye kuba zamanuka zigakemura iby'iki kibazo, maze aba baturage bangirijwe ibyabo n'uyu rwiyemezamirimo bashoyeho aya mazi bakaba barenganurwa. Remi Ngabo Nziza, BGN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi. Mbere y'ikindi cyose bakora baranze abakoresha ndetse n'abaturiye umuhanda uva Nyabugogo werekeza Gatsata Karuruma barasaba ko uyu muhanda washyirwamo tugabanya muvuduko mu rwego rwo kwirinda impanuka zikomeje kuhabera. Iba bitangaje kuri uyu wa kabiri ubwo imodoka ya Fuso yari ipakiye ibisheke yagunze moto umushoferi w'iyi Fuso agahita yigendera. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Mbere y'ikindi cyose bakora baranze bagura umuhanda wa Gatsata ba ukugeza ibyumba barewe ikintu bakora, muhereye nyuma aramugonga aramukuba mwinjizamo neza. Ubundi umuntu abantu bashinzwe umuhanda bagomba no gushaka ukuntu basibura zina zebra crossing z'abanyamaguru, banakoze arasomye mu Gatsata ntabwo babyitaho, urumva umushoferi arahagera nabyiteho nawe. Iyi mpanuka yabaye mu mugoroba wa tariki 18 z'ukwa 9/2023 aho yabereye mu muhanda Kigali Gatuna, ikabera ahazwi nko ku Kiliziya ho mu murenge wa Gatsata. Ubwo twageraga habereye impanuka twasanze imbagukira gutabara yamaze gutwara abari bari kuri iyi moto, naho shoferi wari utwaye ino Fuso yari ipakiye ibisheke yamaze gukuramo ke karenge. Bamwe mu babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko umushoferi wari utwaye Fuso ngo yaba ariwe warangaye kuko yagonze iyi moto ayiturutse inyuma. Ubu saa impanuka imaze kuba, ubu gusa nsanga motari yarembye ameze nk'uwakomeretse cyane, bamushyira muri ambulance we yari atwaye, yari yasimbutse kubera umusore yasimbutse arakomereka. Hari igihe imodoka ijya mu muhanda gutya abatwara amagare n'amamoto bagashaka kudepansa bagira ngo bagiye imbere bite na mutiyaje, urebye wasanga ariko aho byagenze kuko uwo mutari yaje kuko nabyumvaga nuko nta bimpari ashaka kuduviya imodoka ngo ajye imbere, noneho imodoka akamuturutse imbere gahita akamukubita akamupasa mu modoka yindi, akamodoka yagiye kudepasa kamukubise kamutera niyo modoka yindi, imodoka niyo yari mukuru imugeza ngose bavaga Nyabugogo. Umumotari we yakomeretse bikomeye, ahubwo umuntu yahetse niwe utakomeretse cyane kuko urebye ngo ari kubasha gushinga, niwe bamufashe kubasha gushinga ntabwo bigoye. Umumotari niwe batwaye imodoka bamusiyeho amaserumu kugira ngo abashe. Njye nasanze moto iri munsi y'imodoka ariko uko byagenze ntabwo nakubonye naremanyize nigendera, ndavuga ati reka mbeguze. Umushoferi niwe uri mu makosa kuko uyu nguyu yamugonze amuhereye inyuma, kandi kuko amuhereye inyuma ari amakosa, yamuhereye inyuma aramugonga aramukuba mwinjizamo neza. Abaturage bavuga ko uyu muhanda Kigali Gatuna by'umwihariko muri uyu murenge wa Gatsata ukomeje kubera impanuka ndetse zinahitana ubuzima bw'abantu, bagasaba ko uyu muhanda wakagombye gushyirwamo utugabanyamuvuduko ibizwi nka dodani mu ndimi z'amahanga, abandi bakavuga ko ngo kuba imirongo mparage yarasibamye aho abanyamaguru bambukira hatakigaragara nabyo ari ibitiza umurindi ubwiyongere bw'impanuka zibera muri uyu muhanda.
Ikintu hakorwa bazatwagura umuhanda ube munini. Umuhanda uratubangamira bya atari ujye kudepasa ntago bigukundira neza harimo imodoka nyinshi cyane. Ariko umuhanda uba waguye impanuka zagabanuka. Ni umuhanda ni muto cyane. Bareba ukuntu wagura bagashyiramo dodani zihagije. Kuko umunyonyi hano ariko ukavuduka kenshi. Icyakorwa rero bawagura bagashyiramo dodani nyinshi. Umuntu akayagera kuri dodani akabasha kugabanya umuvuduko. Ikintu kiriho kigaragara nubwo batinye kubivuga ubundi abantu bashinzwe umuhanda bagomba no gushaka ukuntu basibura zino zebra crossing z'abanyamaguru. Banakoze arasomye mu gatsata ntabwo babyitaho. Urumva uwo mushoferi arahagera ntabyiteho nawe. Kuko ntabwo zigaragara zebra. Njyewe maze iminsi mbivuga ariko nta bushobozi umuntu aba afite bwo kuba wenda hari ikintu yavuga. Ariko nabwo mugomba kudukora ubuvugizi. Zebra zo mu gatsata zarasibamye bigaragara rwose. Ahubwo hano mu gatsata niba ari abamotari niba ari abanyonzi cyane ibibazo biterwa n'abamotari n'abanyonzi. N'umuhanda ni mutoya barebe ikibazo. Bagura umuhanda wo mu gasikato ucamo amakamyo ajya Uganda ajya agira gute nawe ubwawe unapimye metero zirangaho wasanga umuhanda ari mutoya. N'ivatiri kudepasanya n'indi ni ikibazo. Ni muto cyane burenze ukwemera cyangwa niba bashoboye kuwagura batarabona ubushobozi buri enkilometere bashyireho abapolisi. Uyu mugore wari utwaye iyi moto twaje kuganira n'umugabo we mu gahinda kenshi avuga uko yamenye amakuru y'impanuka y'umugore we. Yitwa Fredina madamu wanjye umugabo mu muhanda ni umumotari tumenyanye n'abana batatu arampamagaye ngo nze ndebe ikibazo kigusa n'abantu mu muhanda nanjye ubwo yahise mubonye nsanga imbere asize iki mutwara njyewe barampamagaye ati madamu bamugonze kuri sitasiyo. Ni umumotari ngende ifotogarafi nanjye nasaba uburenganzira ngo nshyire buri foto y'imodoka y'ibikoze y'ibingibi ariko polisi ntabwo dukunda. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene atubwira ko ari mu muhanda atwaye. Nta bundi buyobozi bwari bwagira icyo butangaza ku bijyanye n'ubusabe bw'abo baturage basaba ko uyu muhanda wakabaye ushyirwamo utugabanyamuvuduko. Ariko mu bihe bitambutse twari twaravuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata adutangariza ko bagiye kuganira n'izindi nzego zirebwa n'iki kibazo hakarebwa nimba koko utugabanyamuvuduko turi ngombwa tukaba twashyirwamo nubwo kugeza magingo n'aya nta kintu cyari cyakorwa kuri ubu busabe bw'abaturage. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi. Hari umuturage witwa Ndatsikira Oswaldi utuye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali uvuga ko hashize igihe kinini yarabuze umwana we agasaba ko waba yaramubonye yamugezaho. Reka byinshi kuri iyi nkuru tuyibaze Jeremy Iradukunda. Ndatsikira Oswaldi umuturage utuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge avuga ko hashize iminsi ngo abuze umwana w'umukobwa ufite imyaka 18 nk'uko abitangaza. Nitwa Ndatsikira Oswaldi ntuye mu mudugudu w'ubusabane kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara karere ka Nyarugenge. Tumaze iminsi twabuze umwana witwa Shimwa Darilene asanzwe afite uburwayi bwo mu mutwe. Yavuye mu rugo nko mu masaa mbiri za mu gitondo agenda yerekeza Nyabugogo kuva ubwo ntabwo twongeye kumubona. Afite imyaka 18 yagiye yambaye agakanzu k'umweru. Ubu ngubu twatanze amatangazo muri mikoro arazenguruka hose no kuri radiyo ya gare mu mujyi mu kagari ka Nyabugogo. Akomeza yifuza ko wagize ubona uyu mwana haba ari ku mashusho ngo yamuhamagara kuri nomero zikurikira. Twose twarahebye. Yahamagara kuri nomero yanjye ariyo 078-688-1621. Uyu mwana w'umukobwa ufite imyaka 18 y'amavuko ngo ubusanzwe asanzwe afite uburwayi bwo mu mutwe bityo ngo iyo barangaye gatoya ahita bacika. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Dukomeje n'andi makuru twateguye ko tuyakomeze mu ntara y'Iburasirazuba. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyagasenyi mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana
bakomeje kugaragaza ko bafite ikibazo cy'ubujura bukabije buri kugaragara muri aka gace. Byinshi kuri inkuru na Fulgence Mubasha Nkwaya. Ikibazo cy'ubujura bw'imyaka n'amatungo ni kimwe mu bikomeje kubangamira abaturage batuye mu mudugudu wa Gahunogo, akagari ka Nyagasenyi, umurenge wa Kigabiro, aho bavuga ko kuri ubu ufite itungo ahora yikanga kari mu byuca agasanga baryibye, bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha kuri iki kibazo ku bufatanye n'inzego z'umutekano, ngo kuko n'imyaka bari bagiye kweza nyuma y'aho imvura ibonekeye abajura bari kuyiba, ibi bikabatera impungenge ko bashobora kwibasirwa n'ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa. Abajura byo ni ibisanzwe kuko ufite agatoki ntiyakabaryana, ufite akumbati imvura yaguye horoshye ntiyakabaryana, ufite ikigori ntiyakibaryana. Ako kagori nako kubera ko abantu bashonje abajura nabo bakanyura amazi baguca mu rugo umwe ugasanga ibigori babimazeho, ubu ni uko yaturariye batunga ugiye gato ugasanga yabiciye. Abajura mbese muri Rwamagana naho barahari benshi, n'amatungo bariba n'inka barashobora bagatwara. Ubu ni abajura aho inzara yabaye abajura ntibabura bariyongera, kandi n'ubundi babasanzwe ariko niho bariyongera. Ibyo bigori ni ukubiraramo, mbega abajura bameze babibona cyane. Ejo bundi rwose bananyibye n'ibitoki bine babitemera icyarimwe. Ubwo rero ubujura bwo burakabije cyane, amatungo urayorora nayo bakayitwara. Abakoraga mu yindi mirimo isanzwe n'ucuruza agataro hari ku muhanda baramwirukankana bakabimena, ejo akabura akazi. Ubu rero azakwiba rwose uko byagenda kose, kuko ntabwo yaba afite abana ngo baburare abure kukwiba. Mukuru niko bimeze muri Gahunogo. Izuba ryaracanye, ibishyimbo twahinze byarumye, ubu tubereho mbese turi mu nzara gusa. Ubaye ni ugupfundikanya, ubona ukoreye icyo gihumbi ukagura n'ibyo muri ibishyimbo ni buri gihumbi buri cyatanu, mbese ni ukubaho nko kumwuka. Mbese kuba aba baturage bavuga ko bakora uko bashoboye ngo bacunge umutekano w'ibyabo ariko bikanga bikibwa. Ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha ubuyobozi kuri iki kibazo n'icyakorwa ngo abaturage bareke kwibwa ibyabo ntibyakunda, kugeza ubwo iyi nkuru itangarijwe. Abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Gahunogo bavuga ko bangamiwe n'iki kibazo cy'ubujura, bakaba babangamiwe n'iki kibazo mu gihe bari guhangana n'ikibazo cyo kutagira amazi n'umuriro, kimwe mu bikomeje gukoma mu nkokora iterambere ryabo. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza, umurenge wa Mukinga. Abaturage bakomeje kugaragaza ko bari kunyurizwa amaterasi y'indinganire mu mirima yabo, nyamara batarigeze babimenyeshwa, ahubwo bakaba bari kurandurirwa imyaka yabo. Mahoro Samson arakomeza. Aba ni abaturage batuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo. Aha ni mu kagari ka Kiruri, niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera. Ku kibazo cy'abaturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo umushinga witwa Sadat uri gufata imirima yabo, maze ngo ukabucamo amaterasi y'indinganire, maze ngo bakangiza imyaka yabitarera kandi ngo bari barahingiye kugira ngo bazayisarure. Aba baturage bavuga ko ngo byabatunguye kuko ngo babibwiye mu kwezi kwa cyenda yuko ngo imwe mu mirima yabo izakorwamo amaterasi. Aba baturage ariko ngo ntibakigira babyanga, ariko bavugaga ko iki gikorwa cyari gukorwa bamaze gusarura imyaka yabo bari barahinze mu mirima. None kuri ubu imyumbati, urutoki n'indi myaka ihingwa mu mirima itandukanye yo muri aka gace byose iri kurandurirwa hasi kandi itarera. Ikibazo dufite kituremereye ni uburyo amaterasi yaje adutunguye akaba arimo aturandurira imyaka batarigeze babitumenyesha ngo twitegure. Bari kurandura imyaka y'amateri, imyumbati itarera, icyo basanzemo cyose bararandura, mbese nta kintu basiga. Ari insina, ari imyumbati, ibintu byose biteye barabirandura bagakora amaterasi. Ikibazo dufite nuko baje gukora amaterasi ari imyumbati barimo bararimbura kandi nadutunzwe n'imyumbati. Dore nk'ubu ikiraho cy'imyumbati cy'ubugari kigeze ku mafaranga 900 kandi imyumbati niyo idutunze. Imyumbati bari kuyirandura iteze ntibigeze baduteguza, babitubwiye mu kwezi kumwe. Kandi ikindi kibazo nanone dufite nuko bari kubaka, bari kuza bagakora amaterasi mu bibanza, natwe abaturage n'amazi amazi azadusenyera. Kubera yuko nimba baza bagashyira amaterasi haruguru y'iwawe n'umuyoboro, amazi ntabwo azareka kugusenyera.
Uretse iki kibazo cy'amatarasi ndinganire ari kugenda akorwa mu mirima yabo n'uyu mushinga wa Sidati, bavuga ko ngo binagoranye cyane kuzamenya aho imbago zigabanya imirima y'abaturage bitewe n'uko ngo imirima yose bamaze kwihuriza hamwe, bakavuga ko iki kibazo kizakurura amakimbirane mu baturage. Ibyo ni ikindi kibazo, baraza bagateranya imirima nabyo nibizazana andi makimbirane nyuma yabo. Kuko baraza bagateranya imirima umuntu nawe ashikumenya imbago bakarandura ngirango aho wageze wahabonye ko bahakoze umuntu ntago yabasha kumenya he aho bakoze mbere turabona imbago ntazi kibamo. Ubwo rero dufite impungenge yuko byateza amakimbirane. Bakomeza bavuga ko kandi babangamiwe cyane no kubona aya matarasi ndinganire bari no kuyanyuza ahagakwiye kubakwa amazu mu bibanza by'abaturage, maze ngo ibibanza bakagenda babyica bashyiramo aya matarasi ndinganire. Mambo zirimo rwose barava hariya bahita bambukirana. Ibibanza birarangiye bagiye kubikoramo amaterasi, kandi ahantu bakoze terasi ubwo nta kubakwa nyine babyaranye. Mu byifuzo by'aba baturage bifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere kabo ka Nyanza bwagakwiye kureberera abaturage ibikomeje kubakorerwa bitewe n'uko ngo uyu mushinga ukomeje kugenda ubangiriza imyaka yabo. Icyifuzo cyacu ni uko ubuyobozi bwaduha ingurane y'imyaka yacu iri kurandurwa, cyangwa se bakaza bakanareba naho hantu hagiye gukorwa amaterasi uburyo hameze. Kuko nta hantu hagakwiye kubakwa hagakwiye kuba ibikorwa remezo bifatika bitari amatarasi. Reba nta ngurane baduhaye ngo navuga ati iyo myaka turi kurandura turabaha ingurane. Ni ukutubwira ati kuramo zaba ari isi nazihetse igitoki, bavuga ati umwana yendeje ubundi azakuramo iki, tuzabona na mivare yo kubarihirira, byose ni ukwita batema. Ubwo rero ni ukudukorera ubuvugizi nyine namwe mukareba nyine uko nawe wanahageze. Twishye pe inzara yatwishye baradutera inzara, icyo twifuza ni miringoto yonyine ubundi bakareka n'ibibanza. Gronome uri gukora aya matarasi ndinganire muri aka kagari ka Kiruri avuga ko na myaka y'abaturage bigeze bangiza, nubwo mu bigaragara mu mashusho twafataga byagaragaraga ko hari imyaka myinshi bakomeje kugenda barandura ndetse bagatema n'intoki, ariko akavuga ko ngo uyu mushinga ugamije mu gukomeza gufasha abaturage mu kwiteza imbere bahinga imbuto imwe, ndetse ngo bakazabaha n'ifumbire kugira ngo abaturage bikure mu bukene bihaze mu bikorwa byabo by'ubuhinzi bakora umunsi ku munsi. Mbere ya byose twabanje kubamobiliza gukora mobilization mu baturage, tubabwira ibyiza byayo, kandi n'ikindi bari twateguye n'imyaka bayikuramo kugira ngo tubategure nyine tuhashyire ikibazo cy'amaterasi. Akamaro nyine abaturage ni uburyo bwo kongera umusaruro, barahinga bakeza, tukabashyiramo ifumbire, mbega ni ukurwanya isuri kuko uriya na kano gasozi urabona ko katwarwaga n'amazi menshi, ariko ubu ntabwo bizongera. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mukingo Ange Kayigi agana na BTN TV ku murongo wa telefone avuga ko ngo iki kibazo nk'ubuyobozi batari bakizi, gusa ariko ngo agiye kwihutira kukireba kuko ngo abaturage bari bamenyeshejwe ko bazacishwa amatarasi mu mirima yabo, ndetse ngo banabyemeranwaho, ariko ngo ntabwo yarazi ko hari imyaka y'abaturage ikomeje kugenda irandurwa. Anavuga ko kandi bitemeye kunyuza amatarasi ndinganire aba baturage batujwe. Ariko mu by'ukuri mbere yuko batangira bose bemeye ko igikorwa gikorwa kuko yari bakishimiye imbago basanzwe bazizi, ariko nini nagira ikibazo cy'imbago. Hari abashinzwe gupima ubutaka bashobora kugira akabuza kugira kerekana imbago nta kibazo. Icyo bagifata kugira imbago zigaragaye nta kibazo. Ibi ntabwo ari ibintu bisanzwe kumva umushinga nk'uyu uza ushaka guteza imbere abaturage, ariko ukabanza kwangiza bimwe mu bikorwa by'abaturage kandi bakabikora nta ngurane bigeze baha abaturage. Aho aba baturage batunga agatoki uyu mushinga wa Sidati ukomeje kugenda wangiza imirima yabo, ndetse bakarandura imyaka y'abaturage kandi itarera. Iyi ni BTN TV, Ngendi Mahoro Samsoni, ahanini mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Mukingo. Ndahazwi nk'ikiruri, ndi mu ntara y'amajyepfo. Dukomeje n'andi makuru twateguye ko tuyakomeze mu ntara y'Iburasirazuba, aho zimwe mu mpunzi zatujwe mu nkambi ya Nyabihekerere mu karere ka Gatsibo kuri ubu bavuga ko hari bamwe muri bo batarabona aho guhinga ngo babone ikibatunga, bigatuma imibereho ibagora. Nimugiye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bemeza ko abasigaye batagira aho guhinga mu gihe cya vuba bazaba bahahawe. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaza Umuyange Jean Baptiste.
Iki kibazo cyo kutagira aho guhinga zimwe mu mpunzi ziherereye muri inkambi ya Nyabiheke iherereye mu karere ka Gatsibo bavuga ko batagihuriyeho bitewe n'uko ngo hari bamwe mu bahahawe ndetse bavuga ko ngo bagerageza kuhabyaza umusaruro ibi bikabarinda kubyuka babuguza nk'uko ngo byahoze. Cyaratunejeje cyane kuko natwe twisanze mu bandi twarigungaga tukabona ko ntaho turi mu Rwanda ubu impunzi turishyira tukizana natwe twumva ko turi kimwe n'abandi bose kandi turahinga nkuko nabandi bahinga twirirwaga mu gisoro twajyaga babama bakirirwa bicariye mu rugo gusa aba benshi na bamwe ni bamwe birirwaga ku gisoro bakini karta babuguza ariko ubu ngubu mu gihe harimo hakorwa hangaha uwo mwanya wo kujya ku kibuguza ntabwo ubu cyupfusha ubusa. Abasigaye batarahabwaho guhinga nabo basaba ko baramutse bahawaho gukubita agasuka ngo byabafasha kurushaho kuzamura imibereho yabo ya buri munsi dore ko ari cyo cyifuzo cyabo bagaragariza ubuyobozi. Baduhaye ahantu hagari tugahinga tukihaza natwe tugasagurira n'isoko byatubera byiza cyane. Ni gacya cyane akataka turi guhinga ni gacya cyane tugasaba yuko batwongerera aho guhinga bakahaduha haduhagije haha harimo imirimo idahinze nyine yabuze banyirayo ariko batwongereye byaba byiza kuruta noneho tukaba twifuza ko bishoboka ahantu hari ibishanga byagerageza hakakorwa bugakorerwa ubuvugizi bigatunganywa bigafasha impunzi dore ko noneho si no hari no kuyongera hari no kuza abandi bashya kandi urabyumva ko ubuzima bushya iteka babugoranye bakwifuza ko ahari ubutaka rwose busa naho budakoreshwa uko bukwiriye bagerageje bakabutunganya bakahashyira impunzi nazo zikareba ko zakwikura mu bukene nuko zifasha kugira ngo zibeho. Gasana Richard ni umuyobozi w'akarere ka Gatsibo avuga ko kuri ibi byifuzo by'abo baturage abasigaye batarahabwaho guhinga ngo mu gihe cya vuba nabo barababahabonye muri iyo gahunda n'ubundi turimo kugira ngo dushakishe ahantu hose nababwira yuko turi mu biganiro na RABU ndetse na HCR hari ikindi gishanga dufite mu murenge wa Kageyo cya Warufu hektari zigera kuri 500 ari ingengo y'imari yaburaga ariko nayo iri mu nzira yo kuboneka nitumara kugitunganya tuzakomeza kugikoresha muri ubu buryo n'abatari babonaho bahinga bahabone. Iyi nkambi ya Nyabiheke kuri ubu ibarurirwamo impunzi zigera ku 12,000 ubusanzwe bavuga ko batungwa n'10,000 bahabwa buri kwezi gusa bakavuga ko ntacyo bibafasha mu mibereho yabo ya buri munsi ariko bakavuga ko mu gihe baramuka bahawaho guhinga ari kimwe mu byabafasha kurushaho kwiteza imbere mu mibereho yabo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Iyi nkuru ni nayo tugeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimiye Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma. Reka nshimiye kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho 5-5. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.